Ndira kuko Yesu yadupfiriye kubw'ibyaha byacu. Kandi unkundira nakaki nuko nsengeye nkakira. Vuga cyane nuko nagize ute nuko nsengeye ngakira. Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana ayiwe niruragiza Yesu we niruraziga niruragiza Yesu niruragiza Yesu we niruragiza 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 Yesu we niruragiza mukoma masi niruragiza niruragiza Yesu we niruragiza ayiwe niruragiza Yesu we niruragiza Imana yacu niruragiza niruragiza we niruragiza Imana yacu irashoboye niruragiza Yesu we Imana yacu niruragiza niruragiza Yesu we niruragiza niruragiza cyane niruragiza Yesu we muyicyubahiro niruragiza Inyamagabe ntabwo usezeranya umuntu kumutuzi Kigali nyuma ngo bikuyobera umujyana Inyamagabe oya kandi ntiwamusezeranya kujya muri Amerika ngo kubona visa bimucanga umujyana i Burundi shimwa ntabwo ujya ubeshya ntabwo ujya ubeshya iyo usezeranya urasohoza ntabwo ujya ubeshya umuntu ahora mu bibazo niwe bavuga kuko iyo ari umukene byabaragaho umunwa yabakoreye Imana bati yaravangiwe yabakoreye Imana bati yaravangiwe muhumure Imana twizeye bisobanura nukuri nirurangiza Yesu nirurangiza tubihamye ayiwe nirurangiza umwami wacu nirurangiza tubivuge muhumure nirurangiza Yesu muzamure ibiganza mubihamye nirurangiza nirura mukoma amashi nirurangiza ayiwe nirurangiza tubihamye nirurangiza nirurangiza umwami wacu mukoma amashi nirurangiza ayiwe mubivuge nirurangiza mukoma amashi nirurangiza Yesu wacu mubivuge nirurangiza Yesu mukoma amashi nirurangiza ayiwe nirurangiza Yesu we niruragiza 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 Yesu we niruragiza mukoma amashi niruragiza icyubahiro niruragiza Yesu we niruragiza icyubahiro niruragiza ayiwe niruragiza Yesu we niruragiza mukoma amashi niruragiza ayiwe niruragiza Yesu we niruraziga niruragiza Yesu niruragiza Yesu we niruragiza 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 Yesu we niruragiza mukoma amashi niruragiza niruragiza Yesu we niruragiza ayiwe niruragiza Yesu we niruragiza Imana yacu niruragiza niruragiza we niruragiza Imana yacu irashoboye niruragiza Yesu we Imana yacu niruragiza niruragiza Yesu we niruragiza mukoma amashi niruragiza cyane niruragiza Yesu we muyicyubahiro niruragiza niruragiza Yesu we niruragiza amashi niruragiza niruragiza Yesu we niruragiza haleluya haleluya amen haleluya amen Imana nishimwe haleluya amen ndabakunda cyane namwe Sharomo murankunda yego naza mu rutoki turebe bene data nshuti z'Imana gusa kundwa bashimuza n'abirayuna muri mwe aho kumburiraga mu mwuka Imana ishimwe amahoro
kumburi ragazuka Imana ishimwe amahoro Imana nabe muri mwe Amen Murankunda Yego hagira uzamura urutoki haguruka turebe ambwira ikintu ahundira ninde urahaguruka nkamuha mikoro akabivuga dukomeze hagara hano muceceke Mbabazi urankunda kubera iki nkunda kubera Imana kubera Imana badutega bararambiwe amen hirwa Karab urankunda Yuvani kumugisha unkundira iki kubera Yesu Haleluya bene data tutizimana bakundwa turabasubiza amahoro Imana nabe muri mwe twaragiriraga mu mwuka Imana ishimwe nabe muri mwe undi ninde undi Fisto Yusufu umeste ndaho amasomo yagenze neza urankunda yego kubera iki nkunda umbonaga higiki nukubera iki ngukundira kuko Yesu yadupfiriye kubw'ibyaha byacu kandi nkundira nakaki nuko wansengeye nkakira vuga cyane nuko nagize ute nuko wansengeye ngakira Imana uri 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 Imana undi nta wundi nijo inde nta wundi Boaze Boaze ni iki nkundira nuko wansengeye ngatsinda amen ikindi nuko udusengeraga ikindi vuga cyane nuko uri umwana mwiza ikindi twaje gusenga mwami Imana utwumve Salomo ndabakunda ngo bagiye he ngo bagiye Karari no hanze y'igihugu bari abana bawe yego se bari abana mupfana kimwe muri kubyinana muri kuganira bari abana batandukanye ntago ndabamenya hari abo nzi nabo ntazi n'abaturanyi barankunda abana bose barankunda harimo abo wasengeye se nasi nta mbese bari kubivuga hari abo nasengeye ubwenge buraza hari abo nasengeye barwaye barakira yego Imana ishimwe disi n'abana baje kugutangira ubuhamya ngo pe abana muri beza mukunda Clarisse nanjye murankunda Jesse muranzi njye muranzi nitwa nde Inosa nitwa Inosa nitwa nde Gitifu nitwa Gitifu undi Ediku ngo nitwa Ediku mwese izina ryanjye ryabananiye ariko Clarisse yo muramuzi urambonaga mbonaga he muri telefone mbona muri telefone uri kugira ute uri kuririmba mbona ndi kuririmba none ubwo nitwa muririmbyi nambaye suit mba ndi kuririmba ngo iki ubonye nambaye suit ndi kuririmba ngo iki girasi utinye kubivuga ntabwo ujya ubeshya mana ntabwo ujya ubeshya mana ntabwo ujya ubeshya amasezerano ugasoza ntabwo ujya ubeshya mana ntabwo ujya ubeshya amasezerano ugasohoza ntabwo ujya ubeshya mana
kujya i Nyamagabe oya ntabwo usezeranya umuntu kumutuza i Kigali nyuma ngo bikuyobera umujyana i Nyamagabe oya kandi ntiwamusezeranya kujya muri Amerika ngo kubona visa bimucanga umujyana i Burundi shimwa ntabwo ujya ubeshya mana ntabwo ujya ubeshya iyo usezeranya urasohoza ntabwo ujya ubeshya ntabwo ujya ubeshya mana ntabwo ujya ubeshya urasezeranya ugasohoza ntabwo ujya ubeshya amena amen yeka Clarisse rwose aba bana bawe aba baturanyi barashimishije nukuri Imana ibaha umugisha yego barashimishije cyane kuba umuntu ari kumwe nawe bagatatandukana nabo yego ariko iki ni ikimenyetso yuko ibyo tuba turi gukora burya ibintu abana bashimye turi kurwana ntabwo abana baza guhagarara hano oya sibyo ariko kuko turi kuvuga Imana n'abana baje kugira ngo biyumvire yego hari nabo mbonye baje bahagaze hariya nabo babanza bumva ni benshi cyane Imana ishimwe utuzaniye iki kindi uyu munsi nabazaniye ijambo ry'Imana yego rivuga ngo nabazaniye ijambo ry'Imana yego ni karibu manaririmbe indirimbo yego nta kibazo Imana y'ukuri komeza kunyobora uranshishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka mwami kubaho ntabwo ufite binera ubwoba n'amaganya ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba ni byiza mbona nibi kwizera umwami Yesu no guhora ngendera mu nzira ye ntunganye nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora neza amesha no kwinjira vuba mu mahoro ye Haleluya amen amina haleluya ijuru sinzabona abanzi banjye ukundi nta n'icyo nzahabura mu ijuru ry'amahoro nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu Imana y'ukuri komeza kunyobora uranshishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka mwami kubaho ntabwo ufite bintera ubwoba n'amaganya ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba ibyiza mbona nibi kwizera umwami Yesu no guhora ngendera mu nzira
inzira ye ntunganye nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora neza ampesha no kwinjira vuba mu mahoro ye ubu rugendo mfite n'urwo kujya mu ijuru umukiza niyari nanjye nkwiye kujyayo kandi umunsi nzaba ngezeyo nzamuhimbaza n'ibyishimo nzanezezwa n'ukwa riwe wanguza amaraso kandi umunsi nzaba ngezeyo nzamuhimbaza n'ibyishimo nzanezezwa n'ukwa riwe wanguza amaraso muri iyi si huzuye muruho n'amahane icyo nkeneye cyose simera ko nkibona ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona umucunguzi niringiye kuza bona ingororano yanjye mu ijuru sinzabona abanzi banjye ukundi nta n'icyo nzahabura mu ijuru y'amahoro nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu ijambo ry'Imana rigufi riri kugufasha ubundi dusengere muri iyi ndirimbo amen tugiye gusoma muri Yesaya 25 Yesaya 25 Yesaya 25 umurongo wa mbere Yesaya ahana abayuda ubugome Yesaya 25 umurongo wa mbere Imana ni umukiza w'abarengana yego Uwiteka Nyagasani ni wowe mana yanjye nzajya nkogeza Haleluya. Amen. Amina haleluya. Amen. Nguwiteka Nyagasani ni wowe mana yanjye. Amina haleluya. Uwiteka mana Nyagasani ni wowe mana yanjye, ni wowe mpungiraho kumanwa na nijoro. Amina haleluya. Abakobwa uri imana yabo, abasore uri imana yabo, ndetse n'ababyeyi uri imana yabo. Ntawaguhungiyeho ngo yikorere amaboko kandi ntawaguhungiyeho. Amina haleluya. Imana itugirire neza cyane. Uwiteka Nyagasani ni wowe mana yanjye nzajya nkogeza. Mpimbaza izina ryawe kuko ukoze ibitangaza wagambiriye kera ugira umurava n'ukuri. Soma gake tujyanye. Yego. Uwiteka Nyagasani ni wowe mana yanjye nzajya nkogeza. Amina haleluya. Nguwiteka mana yanjye ni wowe nyiribihe, ni wowe ushoboye byose, ngo nzajya nkogeza. Amina haleluya. Imana itugirire neza kandi Imana ihaze kwifuza kwanyu. Mugire ukwizera kandi mugire ukwizera yuko Imana izabatabara. Mugire ukwizera yuko Imana izabagirira neza. Mugire kwamamaza Imana, mugire kuyihamya, muvuga ngo Imana yaradutabaye. Nubona uheze uzavuga ati Imana yampaye urubyaro. Nubona uvuye muri ubwo bushomeri uvuga ati Imana
yarahabaye nkuvuga ati nahigejeje ko rambaye nkishima. Amina haleluya. Nugaye Satani intebe ngo yicare, ahubwo wowe senga ushikame uvuga ati Uwiteka nawe ugejeje ukora ndagushimye, nyagora ku ngoma. Nubona uri no mu bushumeri nukabiratira bagenzi bawe ngo uri mu bushumeri, ndetse na mugenzi wawe nakwanga ujye umunyuraho umusuhuze, ugenda avuga ati kuko umwami Imana azantabara, ngo nicyo gituma ntamwara, ngo ngakomera mu banzi banjye ngakomera nkaba nk'urutare. Imana itugire neza cyane. Nukareke mugenzi wawe kubabaye, ahubwo mwereke ko imbaraga z'Uwiteka zikuriho. Nukareke mugenzi wawe ko ufite ikibazo, ahubwo mwereke ko Uwiteka azabutabara. Nukamwereka guhura n'intambarizo zose, ahubwo avuga ngo kuko umwami Imana azantabara, ngo nicyo gituma ntamwara. Imana itugire neza cyane. Wakundwa n'umuntu umwe hari icyo gushakaho ubugere bwa nyuma akakwanga, ariko Imana yo yonyine ishoboye byose. Amina haleluya. Imana itareba y'ukuri mugufi, Imana itareba y'ukuri muremure, Imana itareba y'ukuri igikara, Imana itareba y'ukuri inzobe. Imana ishimwe cyane ngo Imana itareba uburanga, ngo ndetse ntirebe igihagararo, ngo ntirebe naho umuntu avuka, ngo iyi Mana tuzayikorera. Amina haleluya. Rero mugire guhamya Uwiteka, mugire kuyamamaza, muvuga ati Uwiteka yarahabaye, ngo nahigejeje ikora ngo tubaye tuyishima. Amina haleluya. Amina haleluya. Himbaza izina ryawe kuko ukoze ibitangaza wagambiriye kera, ugira umurava n'ukuri. Ongera usome utwumve. Uwiteka Nyagasani, Uwiteka Nyagasani, ni wowe Mana yanjye nzajya nkogeza. Ni wowe Mana yanjye nzajya nkogeza amahanga n'amahanga. Himbaza izina ryawe kuko ukoze ibitangaza wagambiriye kera. Kuko ukoze ibitangaza wagambiriye kera. Ngo ni wowe Mana yanjye wavuze kuzamura urubyaro, nubona uhetse uzavuga ati kuko wari Mana yanjye wagambiriye kera kuzarumpa, none iyi saha ndarubonye. Ni wowe Uwiteka Mana yanjye uri mu gihugu cyo ijuru, ushoboye byose. Rero mugire kuhamya mu bandi imirimo Imana yabakoreye, ngo dusubije amaso inyuma. Amina haleluya. Ngo dusubije amaso inyuma twibutse ibyo wadukoreye Mana we, dusubije amaso yacu inyuma twibutse imirimo y'intoki zawe Mana we, wagize neza twararwaye uradukiza Mana we, tubuze icyo kunywa baratugaburiye Mana we, mu butayu waduhaye amazi. Aleluya. Ngo dusubije amaso inyuma, hari aho wageze ubura n'inkweto zo kwambara, ngo usubije amaso inyuma, hari aho wageze ukabura ukareba hepfo no haruguru ukabona nta nzira byacamo, ngo usubije amaso inyuma, hari aho Imana yagukuye kure, yadukuye i Rodobari iyo hepfo kwa Makibi aho utaruzi, ariko Imana ishimwe cyane. Aleluya. Imana itugirire neza. Ugira umurava n'ukuri. Amen. Umudugudu wawuhinduye ikirundo cy'isakamburiro, umudugudu ugoswe n'inkike wawugize amatongo, inyumba zo mu rurembo rw'abanyamahanga watumye hataba umudugudu, ntabwo uzongera kubakwa iteka ryose. Yego. Umudugudu wawuhinduye ikirundo cy'isakamburiro. Aleluya. Imana ishimwe. Komeza. Umudugudu wawuhinduye ikirundo cy'isakamburiro, umudugudu ugoswe n'inkike wawugize amatongo. Aleluya. Amen. Amen. Komeza. Inyumba zo mu rurembo rw'abanyamahanga watumye hataba umudugudu. Imana ishimwe. Ntabwo uzongera kubakwa iteka ryose. Amen. Aleluya. Amen. Rero nawe senga ushikame, nugera mu nzu yawe ukicara uvuga ati Uwiteka arangose, Imana n'impande ntacyo nzaba. Uwiteka mpagaze nawe, Uwiteka iyi saha ndi kumwe nawe, iyi saha ntacyo nzaba. Wowe komeza usenge ushikame. Imana iraje kubagirira neza, Imana ije kubambika imbaraga. Hari igihe ugeramo ugahagarara mu kibazo ukavuga ati Uwiteka uyu munsi birandangiranye, ariko Imana yo yonyine ntago birangiye, ngo na nyuma ya zeru irakora, ngo kandi na nyuma ya zeru haba hariho rimwe. Imana itugire neza cyane. Hari igihe wamaze imyaka 5 utabona urubyaro, cyangwa se umaze imyaka 10
utabona urubyaro, ariko humura Imana ntabwo yakuretse, humura Imana ntabwo yagutaye, Imana muracyari kumwe. Komeza uyihamye uvuga ati kuko Imana azantabara, ngo nicyo gituma ntamwara. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ihaza kwifuza kwanyu. Amen. Musenga cyane muhamye Imana, muvuga ati kuko Umwami Imana azantabara. Aleluya. Ngewe ndi gufashwa muri iyi minsi, ndi kuvuga ni kuko Umwami Imana azantabara, ngo nicyo gituma ntamwara. Rero ntukereke mugenzi wawe kubabaye, ahubwo zana akababaro ugature Yesu. Nugatura mugenzi wawe ntacyo azakumarira, ndetse na nyoko ubwe ntacyo yakumarira. Yakubwira ati mwana wanjye ihangane, kuri we ntacyo byamumarira, ariko bibwire Yesu. Aleluya. Imana ishimwe cyane kandi Imana itugirire neza. Ndabakunda cyane, ijambo nanifite niryo. Imana iduhana umugisha. Yego, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Wakenera umukozi w'Imana Uwimpuhwe Clarisse yamubona kuri nimero 0792 45 5640, 0792 45 5640. Reka tugane ku musozo. Imana y'amahoro ibane.